Reka rero turebe bigenda bite kugira ngo umuntu azagere igihe agira icyo twita insulin resistance. Tubibutse ko ibi turi kuvuga ni ku bwoko bwa kabiri bwa diabete. Habaho ubwoko bwinshi butandukanye, habaho ubwoko bwa mbere, nabwo tuzashaka ikindi gihe tubuvugeho, hakaba ubundi bwoko bwa bukunda gufata abagore batwite, iyo twita gestational diabetes, iza mu gihe umuntu atwite, akaba n'ubu bwoko bwa gatatu, ubwo twita type 2 diabetes, ubwo ni diabete y'ubwoko bwa kabiri, ariyo turi kuvugaho uyu munsi. Akenshi yibasira abantu bakuze, ariko muri iyi minsi bigenda bihinduka, ugasanga n'umuntu w'imyaka 27, 31 n'ibiri nawe ashobora kurwara diabete, ya yindi twitaga ngo ni iy'abantu bakuze. Rero kuri ubu bwoko bwa kabiri bwa diabete, twabibonye ko ni igihe umubiri watangiye kugira insulin resistance. Ya wa musemburuka buhari n'amaserire hari, ariko amaserire atashobora kumva ya insuline yazaga asa nk'uwe nk'ayafungura kugira ngo yakire isukari. Ibyo bintu rero ni ibintu biba mu gihe kirekire. Kimwe mu bintu bishobora gutera k'umubiri wawe ugira insulin resistance ni igihe ufata ibinyamasukari byinshi. Kimwe mu bintu twabonye byongera ibinure byo kunda, kandi twabonye yuko biri muri bimwe mu bitiza umurindi mu kugira diabete, ni ukunywa cyangwa n'ikoreshwa ry'amasukari arengeje. Rero uko umuntu akoresha isukari irengeje, kwa kundi tumaze igogora ryacu ryakozwe, isukari ikazamuka iri nyinshi mu maraso, umubiri uzakora wa musemburo bita insuline, wundi insuline ikorwa na pancreas, nkuko muri kuyibona iyi niyo pancreas. Pancreas rero ikora uyu musemburo wa insuline. Iyi insuline rero ikaza ikajya kugabanya ya sukari yinjiye mu maraso. Aho ngaho ni ya masukari ari simple, niyo duhereyeho. Y'amasukari tunywa mu binyobwa, twongera mu byo tugiye kunywa cyangwa se bakoranye n'ibindi biribwa, uko tuyafata kandi mu buryo bwisubira buhora bugaruka. Dufata urugero, mu gitondo wafashe ibintu bifite isukari nyinshi, saa yine ufashe ibindi, saa sita ufashe ibindi, saa cyenda na nimugoroba. Uko iyo sukari izamuka mu mubiri, umubiri urwana no kuyimanura, nyuma y'amasaha abiri ukongera ugafata ibindi bintu birimo isukari, umubiri ukongera ukayimanura, kwa kuntu umubiri uhora usekreta ya insuline kugira ngo umanure isukari yo mu maraso yawe, ya maserira yibike, niko umubiri utangira kugenda ukenera insuline nyinshi kugira ngo isukari yawe igume ku murongo. Uko rero ufata ibintu birimo isukari nyinshi kandi inshuro nyinshi zisubira, niko umusemburo wawe wa insuline uzagenda bisaba yuko wiyongera kugira ngo umubiri ukore ibyo ugomba gukora mu kuringaniza ya sukari. Dufata urugero, uko ugenda ubikoresha kenshi, niba umusemburo wakenerwaga ari nko ku rugero rwa 50 kugira ngo isukari yawe ibe ku murongo, uko uzaguma gukoresha amasukari kenshi, niko umubiri wawe uzakenera noneho wenda nka 55 kugira ngo isukari yawe igume iri ku murongo. Icyo gihe isukari izaguma iri ku murongo, ariko umubiri wakeneye insuline yisumbuyeho kugira ngo isukari yawe igume ku murongo. Ubutaha tuzandika kugira ngo tubirebe neza tubyanditse. Ikindi, noneho uko hashira igihe, iminsi, amezi, wa musemburo wawe uzagenda wiyongera. Pankreya yawe ikora umusemburo mwinshi kugira ngo isukari yawe igume ku murongo. Aho ngaho isukari uzajya kwa muganga bapime basanga isukari iri ku murongo. Ariko
uri gusabwa imbaraga nyinshi kugira ngo isukari yawe igume iri ku murongo. Ubundi bive kuri 55 bigere kuri 60 gutyo gutyo bigende bizamuka. Ariko isukari yo iracyari kuri kurbe nziza, iracyari ku murongo mwiza, uracyafite isukari. Nugenda bakagupima ku gatoki uzasanga ufite isukari iri normal. Ariko uko umusemburo wawe ugenda wiyongera kugira ngo umubiri ubashe gukora ibyo usaba, niko hazatangira kuba cya kindi twita insulin resistance. Niba serire zakeneraga 50 kugira ngo zibike isukari, zigakenera 60 n'ibipimo n'uruge n'ikigereranyo kugira ngo tubashe kubyumva, zigakenera 60, zigakenera 80%. Urumva wa muntu wakeneraga 50 akaba ageze aho gukenera ikigero cy'ijana kugira ngo isukari y'ibiri hasi, bivuga ngo umubiri we uzatangira kugira icyo twita insulin resistance, no kugira resistance kugira ngo ya selire yifungure ibike isukari, bizatangira gusaba imbaraga nyinshi, bigende bisaba esirine nyinshi, noneho bizageraho umubiri ube insulin resistant burundu. Ufite umusemburo wa insuline, isukari irahari mu maraso yagombaga kubikwa, ariko ukagera ahantu umubiri wawe unanirana ukavuga ati ntabwo dufunguka, kuko wamenyereye wa musemburo uhora wirepeta mu gitondo saa 4 birongeye, saa 9 birongeye, ni bya bindi ngo by'umwana murizo udakurwa urutozi. Uko bibi bimenyera bigeraho ukamera nkaho nyine nta wa musemburo nta wumvishije, kugera igihe noneho ya pancreas ya ukoraga nayo hari igihe inanirwa rimwe na rimwe, noneho wa muntu ya insuline yakoraga nayo hari igihe ibura. Ariko abenshi b'ubwoko bwa kabiri bo insuline baba bayifite kandi ari na nyinshi, uyipimye ugasanga iri ku rugero ruri hejuru kuruta urw'umuntu utararwara. Rero iyo uri muri icyo cyiciro cyo kurwana n'umubiri kugira ngo urwane no kuringaniza isukari yawe, ntabwo ubimenya. Niyo mpamvu izi ndwara tuzita silent killer, zica bucece. Uzajya kwa muganga bakubwire ngo ufite isukari nziza rwose ni sawa, ariko ntumenye ngo hari ibintu biri kugenda byangirika buke bukeye. Niyo mpamvu ni byiza kwisuzumisha, ariko bikaba byiza cyane gusuzuma byose ukagera mu hasi. Hari iriya sukari tubona yo ku rutoki bashobora kugufata cyane cyane utariye, nisho igumayo iri ku murongo kugera igihe selire zawe zimaze kwibana. Nubwo bishobora kugenda buke bukeya, noneho wazajya kwa muganga nka nyuma y'amezi atatu waraherukaga biri ku murongo, wasubirayo nyuma y'amezi atatu bakakubwira ngo isukari yazamutse. Suko ibizamutse umunsi umwe, ahubwo ni ikintu cyagiye gikorwa buke bukeya kikwica bucece, ukazajya kubimenya byararengeranye. Rero icyo umuntu yakora, icya mbere harimo ko twirinda umubyibuho ukabije. Twabonye ko wa muntu ufite umubyibuho ukabije ibyago bye biri hejuru cyane kuruta umuntu udafite umubyibuho ukabije. Ariko nanone ku muntu udafite umubyibuho ukabije ariko nawe akoresha ikoreshwa ry'amasukari riri hejuru, nabyo bishobora kuzamutera cya kibazo. Gusa ibindi kuvuga ni biri muri field yanjye nk'umuntu wize iby'imirire, ubwo sindi bujye mu bindi bishobora guterwa n'umubiri wanze gukora bitewe n'ibindi bibazo bitandukanye. Icyo nshaka gushinga hagati ni imyitwarire yacu dushobora guhindura kugira ngo twirinde kurwara iyo ndwara ya diyabete. Ikindi ariko tukiraho, ntago ibizamura isukari mu mubiri ari yamasukari gusa, ahubwo n'ikoreshwa ry'ibitera imbaraga rirengeje ibitera imbaraga tumaze kubimenya. Ugasanga umuntu abirya
inshuro nyinshi mu munsi buri mwanya bafite utuntu ari kuguma arya kandi byinshi nabyo bishobora kugutiza umurindi kuba umuntu ashobora kugira insulin resistance gusa cyane cyane twibanda ku ikoreshwa ry'amasukari riri hejuru ndetse n'umuntu ufite umubyibuho ukabije cyane cyane umuntu ufite ibinure byinshi byo kunda umuntu ufite ibinure byinshi byo kunda we bizikuba kuruta umuntu udafite ibinure byinshi byo kunda bishobora gutinda cyangwa se nkuko twabibonye ukajya kwa muganga bakakubwira ngo nta kibazo ariko ugasanga umubiri wawe uri gukoresha imbaraga nyinshi kugira ngo ubashe kugera ku isukari iri normale rero tukira ku muntu ufite umubyibuho ukabije nakugira inama yuko wakwipimisha ukareba isukari yawe uko imeze ushobora gukoresha iriya yo mu gatoki ariko ibyiza cyane wakoresha iyo twita cyangwa se isukari yo mu mezi atatu ireba urugero rw'isukari waba ufite mu maraso ariko kuri moyenne y'amezi atatu iyo twita hemoglobine glycée ni isukari tureba nyine bakareba ngo se umubiri wawe wagiye uzamuka uyizamuka gura gute wongera uyimanura gutyo kuko isukari yo mu gatoki ikurikiza ibyo waraye uriye nijoro cyangwa se ireba isukari yo mu gihe gitoya y'umunsi umwe cyangwa y'amasaha makeya ashize ariko iyo sukari yo mu mezi atatu yo hemoglobine glycée yikwereka ngo uherereye hehe hari ibipimo bareberaho bakamenya ngo uyu muntu aracyari mu cyiciro cyiza iyo dusanze ufite munsi ya gatanu n'ibice birindwi uba ufite ibipimo byiza uba ufite isukari nziza ariko iyo ufite hejuru ya gatanu n'ibice birindwi kugera kuri gatandatu n'ibice bine ubugeze mu cyo twita pre-diabetique ubura ahantu umuntu adashobora kumenya yuko ufite isukari iri hejuru iyo rero usanze noneho iyo hemoglobine glycée yawe iri hejuru ya gatandatu n'ibice bine ubwo n'uguhera kuri gatandatu n'ibice bitanu icyo gihe umuntu aba amaze kugira diyabete ni cya gihe nyine umubiri uba umaze gutangira kugira isukari iri hejuru ishobora ndetse no kuba yaboneka mu rutoki urumva ko ushobora kuba uri muri cya gice cya pre-diabetique uburi pre bivuze ngo ububuraho gatoye ngo ube waba umudiabetique ni igihe nyine ufite bira gatanu n'ibice birindwi kugera kuri gatandatu n'ibice bine ariko abo bantu barimo aho ngaho hagati ku isukari yo mu rutoki ntabwo bazabimenya cyangwa se niba nabibona uzajya kwa muganga bakubwira ngo isukari yawe iri gushaka kuzamukaho gatoya rimwe na rimwe umuntu akahita avuga ngo nuko naraye nkweye wenda fanta nuko naraye mfashe ibingibi ariko ni ikimenyetso simusiga ndetse ni n'ikimenyetso nge nshobora kwita mpuruza kugomba kucyitaho cyane mu gihe ugiye kwa muganga bakakubwira ngo agasukari kawe karinda kubaho kenshi mu gatoya wibifata nk'ibintu byoroshye wibifata nk'ibintu ubishakira impamvu ahubwo nuko ya maserire yawe amaze kugera igihe atagishoboye gufungurwa na insuline nkeya ahubwo ari gukenera insuline nyinshi ikabika isukari nkeya ariko iyindi igatangira kwigumira mu maraso rero ni byiza yuko umenya ahantu uhagaze hakiri kare utaragera igihe cyo gutangira imiti utaragira igihe cyo gutangira kunywa imiti ikugabanyiriza isukari ahubwo iyo ubimenye hakiri kare ushobora gutangira guhindura imyitwarire yawe no guhindura imirire yawe ukava mu ba pre-diabetique ukava mu gushyira kuri risque yo kuzarwara diabete ahubwo ugasubira muri ba bantu bari muri normale ubutaha tuzaganira ese umuntu wageze aho ngaho ni ibiki ashobora gukora kugira ngo ave mu kuba pre-diabetique ave mu kuba nyine ari
ari umukandida wo kuzarwara diabete ahubwo asubire mu bipimo biri normal noneho agira ubuzima bwiza. Turizera yuko hari icyo dukuyemo, hari icyo bidusigiye. Turabararikira kuzabana natwe icyumweru gitaha kugira ngo tumenye byimbitse noneho umuntu watangiye kugira ibyo bimenyetso ese agomba kwitwara gute. Mwari kumwe nanjye mfite Isuleya naho ubutaha.